tutabatsindiye rero uyu munsi tubafitiye topic, dufite topic igira iti kubaho ubuzima budateguye, ibyiza byabyo n'ibibi byabyo. Ni ukuvuga ngo tugiye kuganira ibibi cyangwa se ibyiza byo kubaho ubuzima butateguwe. Ndizera neza ko turi bubigemo neza in deep, muraza kumva neza uburyo umuntu abaho ubuzima butateguye, cyangwa se uyu munsi urebe ahantu ushobora kuba byaragoraniye kugira ngo uba uraho uyu munsi. Turaza kubiganiraho rero, ntabwo dutinda, nta nubwo turi bugire turi buvuge twenyine, turaza kugira umwanya tubahe ijambo namwe mutubwire, ndetse mutubwire uko mu buzima bumeze bitewe n'ibyo turaba turi kuganira. Ndabibutsa ingingo turi buganireho uyu munsi ni kuba ubyiza cyangwa se ibibi byo kubaho ubuzima budateguye. Ikiganiro ni Love and Life, reka tugaruke mu masegonda makeya cyane. Love and Life with D4D and Coach Grant. Ikiganiro rero nkuko mubyumvishe ni Love and Life, ntabwo dutinda kubera ko kuwa mbere tuba dufite umwanya mutoya, kandi tuba dushaka namwe kubaha umwanya kugira ngo tuganire. Grant, muri ese nibyo yacu y'uyu munsi, tugiye kuganira ku buzima buri muri sosiyete, nkuko tuba twaratanze nimero wenda ngo batwandikire batubwire uko bimeze. Usanga hari hanze ahangaha hari abasore cyangwa se inkumi usanga mu buzima bwe yarabayeho, ugasanga wenda yanze kwinjira mu rukundo ngo kubera ko adafite akantu, adafite amafaranga, ugasanga aravuze ati yewe reka mbanze nshakishe bikanga, noneho akazajya gushaka afite imyaka 40. Yeah. Noneho naya amafaranga nayo yabonye, noneho n'urukundo na mbese akamera nk'aho arwinjiyemo. So abajene benshi si ukuvuga ko ari bose, ariko abajene benshi kabisa bari kubibariramo amasasa atandukanye, kubera ko urumva si bibi. Njyewe numva ko rwose ikintu cya mbere mu buzima, urumva mu buzima bw'umujene, ufite amaraso ashyushye cyangwa se ugeze muri ya myaka agomba kuba mbese yinjira mu rukundo, icya mbere ugomba kuba ufite urukundo kabisa, wumva urufite kabisa atari bya bindi byo gupapire. Icya kabiri, urukundo rwawe ufite aho urwerekeza, atari bya bindi ngo ugiye kureba umwana ngo ni ukugira ngo wenda ngo muryoshyanye, cyangwa se bya bindi byateye muryoshyanye ejo ubivemo. Nkumva ko mufite urwo rukundo, by the way natwe kera ni uko byagendaga, ugasanga umuntu afite urukundo nta kintu yibitseho, ariko agakundana n'umuntu ejo bigacamo, ariko bakaguta nyuma. Nabyo byongereho. Urumva ntabwo navuga, njyewe ntabwo ndeba aho bataye, wenda aho bataye bazanagamo ibindi bintu, ariko njyewe nemera ko ufite urukundo kabisa ruri serious. Urumva ugakunda umwana neza rwose, ukamujyana iwanyu ukamwerekana, atari bya bindi byo kuvuga ngo urakunda uyu ukunde n'uyu ukunde n'uyu, ibintu byo gufatafata. Urumva ugakunda umwana, urukundo rwanyu mwarwubakiraho, ebana mwabaga mu byondo mukazashiduka muba muri etaje kabisa. Njyewe icyo side yanjye nkurikije ibyo maze kubona muri sosiyete n'ibyo maze kumva, yewe nabo twaganiriye uyu munsi, nabo mpura nabo bakubiswe, nabo mpura nabo amafaranga bayabuze, ugasanga umuntu ntabonye amafaranga nta na responsibility afashe, yicaye aho ngaho tu byaramucanze. Njyewe kuri jyewe numva ko abajene bakwiye kuba bagorora urukundo rwabo. Manake nawe uri kigo arafata umusigati. No, si nahitemo afata umusigati avuga ati ndawuvana ha ujyana, kubera ko reka ubwire yagiye kwiba, yagiye kwiba ibigori, noneho baramufata aramubwira ati waroje gukora iki, waroje kwiba ibigori, ati wati bose njyewe navuze ikigori nitwa ati umusigati. Urumva njyewe icyo mbona, urumva njyewe reka nkubwire Grant impamvu zanjye, sibyo? Abajene njye maze kuvugana nabo benshi, abenshi usanga nta mafaranga bafite, byo wenda amafaranga mvuga sinzi umubare w'amafaranga umuntu agomba kuba afite kugira ngo ashake, ariko noneho usanga bose bavuga ati bana twebwe ababebi b'iki gihe bana ntabwo bishobotse nakigenda, bana kabisa nta mafaranga dufite ngo tubahe, kandi basigaye bakunda inoti, bana twebwe ubwo ngubwo urukundo ntirukibaho. Urumva urukundo rwita amafaranga, ariko njye nkavuga ni bari abajene yicaye we akaba afite icyerekezo cy'urukundo rwe, sibyo? Urukundo njyewe kuri jyewe nemera ko urukundo ni amarangamutima y'umuntu yuzuzwa n'undi muntu, urumva bayahuza murayarya se wenda ayo mumeze gutyo muri babiri, wowe n'umuhungu muri mu cyerekezo kimwe cy'urukundo, Grant arya amafaranga abizanira. Okay,
sawa mafaranga azabasanga wowe urimo urabwira abajene ngende kubwira abajene aho kugira ngo sibyo ubu ufite imyaka yawe y'ubukure apana byahindi byo kwishora mu bintu by'imyaka 15 ngo dore umugore wanje reka naho niho bitangirira reka urumva je grant numba numva wowe ukwiye kuba usettinga cyambere mu buzima urukundo ntago barugura sibyo icya kabiri wowe na wirebe urukundo muri sanse yuko nubu amafaranga aho utabishoboye uzajya nagamo bigashoboka wowe banza ufate wibaza urukundo ufite ubundi nurwahehe rurajya hehe sibyo noneho nujya gukunda n'umuntu urwo rukundo rwawe rube rufite warupaje uvuga uti jewe nubwo nta kintu mfite nshobora gushakisha bya bindi byose bisagwa mu rukundo ntazabibona aho kugira ngo ufate imyaka yawe utegereze ku myaka 40 noneho ujye gushaka naye amafaranga ntayibonye n'urukundo narugufite ndagenda nkubaza ibibazo rero hano turimo kuganira ku kintu kijyanye no kugira ubuzima kubaho ubuzima umuntu atateguye yego okay icya mbere wemera yuko umuntu ashobora gutegura ubuzima bikagendeka neza none se grant umuntu agukunze tuvuge ngiye ndi umuhungu njye gukunda ndi umukobwa uri umukobwa nkagusaba urukundo tukajya mu rukundo ubwo ntago mana biteguye reka tubanze kwanza tujye mu buzima kuko buri hari ikintu dukunda kwitiranya Didier cyangwa D4D nyihanganire iyo abantu babiri bahuye ntago baba bagiye gukora urukundo bahuzwa n'urukundo ariko baba bagiye gukora ubuzima urukundo okay sawa baba bagiye gukora ubuzima kuko uzarebe n'abandi bose bagiye babaho cyangwa abantu bose bagiye batandukana ntago batandukanye kubera ko habuze urukundo batandukanye kubera ko babuze ubuzima uyu muntu ararakara uyu muntu yangiza amafaranga uyu muntu aransuzugura uyu muntu anteza umuryango w'iwabo ibyo byose iyo umubajije uramubwira ati uyu muntu uramukunda si yego ndamukunda ariko agira amahane yego ndamukunda ariko ntanyumva so aha rero ibyo turimo turavuga jyewe mu buzima bwanjye numva kubaho ubuzima budapanze budafite budateguye ukagendeshwa ku rukundo gusa yes murahura from the beginning bikagendeka neza ariko noneho nyuma none se grant ko hari ikirego kimwe mu birego nakiriye kuri ya nimero natanze usanga umuntu eba nta kintu abuze umuntu wari kumwe afite n'inote pe nta kibazo afite ariko akakubwira ati jyewe icy'amafaranga njyewe mfite imodoka yanjye nta kibazo mfite mu rugo meze neza arahaha nta kibazo afite ariko njyewe ikibazo mfite cyonyine nta rukundo afite ngo agashaka umuntu ugasanga imitekerereze ye iraganisha ku ka Jackson mukaramwemera uwo ngo azanzanira amafaranga mbimwigisha uravuze ngo azaza gufata azamushyira minerivare ariko buriya reka mubwire Didier buriya hari ikintu cya mbere tugomba kubanza kuvuga icya mbere kwanza kuri jyewe uruhande rwanjye numva yuko nta muntu akagombye kujya gukunda hari ibintu ataramenya buriya kugira amafaranga ni ikintu kimwe ariko kumenya kuyashaka nicyo gikenewe aha buriya gutangiye kugaruka ahandi navugaga ngo noneho ufite urukundo ushobora bishobora kuzaza nyuma gushaka amafaranga rero buriya niho kujya kwiga gukina umupira ntabwo ushobora kubyuka ngo ujye mu kibuga ukine ukora utuntu tw'udutize ukagira umukoci ukwigisha ukaba harimo arubitire so ibyo ngibyo ni ya sikili wiga ni bwa bumenyi ugenda ukiga naho mu gitondo wowe ushobora kubyuka iwanyu bafite amafaranga bakayaguhereza bakaguha 1,000,000 cyangwa 10,000,000 uzi ko iyo baziguhaye cyangwa 20 nta za sikili zo wakoze muri cya kibuga ngo ujye gukina ya mafaranga agupfira ubusa ibyo ndabyemera so noneho rero nabare abandi hari igihe aba yaragiye gusa akajya muri sikili zo gushaka amafaranga byonyine akibagirwa no gushyiraho na byari nakubwiraga nyine byo kumenya kuvugisha ukuri byo kumenya gutanga keya byo kumenya gusaba imbabazi so nibyo rero nagusobanuraga noneho by'ubuzima none se grant wemera coup de foudre
ukajya nk'ahantu ukabona umuntu kabisa ebana wowe no kunywa bikakunanira ukavuga utiriya muntu kabisa ngiye ntanamusuhuje ngiye nanarapfa siyo coup de foudre mva ngusobanurira ngiye ibyo aya ni amaranga mutima yakoreye nane gukontrola wasinze utaraba ubuvuze neza cyane thank you none se grand ngiye impamvu ngiye mbishingiraho hari ikintu bita hari urwo rukundo sibyo hari abantu nzi ingero zimwe na zimwe nagiye kuvuga ahangaha batari bafite ibana n'urwara rwo kwishima ariko maskini wabareba ukabona urukundo ruri rwose sibyo uko bagenda bigira imbere uvuga ati bari abantu barasaze urumva ibyo bya romance ugasanga abantu mu muhanda biga gukururana nta nayo gutega bafite barajya kurya capati mu biryogo n'igikoma urumva muri desa zabo bameze neza barangiza ejejo bundi ukazajya kubona ukabona wa bantu ebana bungutse na business ni byiza pe ariko se urumva umuntu ufite umukobwa wabwira umukobwa wawe ko yari gushaka umugabo nk'uwo nguwo ku babyeyi b'iki gihe ntago byoroshye wansubiza nkawe ufite umwana w'umukobwa si byo haje akajama kari aho ngaho cyangwa umujama nta gahunda wamubaza ati ukora iki mu buzima nkabwira ati wapi atari kugiye ngo ni umukobwa wawe nzi nk'imbaraga ushyira mu mukobwa wawe urumva wamugiriye nawe buriya rero ngiye mba numva sibyo reka tworoshye ibintu sibyo umukobwa wanjye ngiye mba numva ari nk'umuhungu kuko nimurebera muri angle y'ikintu ya ntacyo mfite sibyo kandi wenda yifitemo urwo rukundo sibyo afite urwo rukundo mbona ari urukundo ruganisha tuvuge umukobwa wanjye ntari bumujyane mu bintu bibi urumva afite proje avuga ati ndamukunda mba numva twava kuri iyi level tukajya kuri iyi level sibyo uwo nguwo ngimba numva ndutira wa wunduza afite amakasha avuga ati umukobwa wawe kabisa yemume mujyanye dubayi ba ntazi ibyo agiyemo akamugarura wenda yaramugize igipapa icyo tuvuga ahangaha turavuga umuntu ufite ubuzima buriya amafaranga nayo ari mu buzima wa wundi we yaje nta buzima afite urabyumva abo bantu babiri baratandukanye hari umuntu ushobora kubaza uti ubuzima ufite ni ubuhe njyewe ndabyuka nkakora ibingibi nkakora ukunguku n'umuntu wari ushakisha ndimo kwiga ibintu bijyanye no gushaka amafaranga hakiri kare nzatunga urugo ndimo kwiga ibintu bijyanye no kumanaginga umujinya gukoresha igihe ibintu nk'ibyo byose uwo muntu urimva nibura arimo kwiga ubuzima noneho waje wamujyamo noneho araje we nyine ameze nka kwa kundi twabaga tumeze bikira abajene ntabwo twabaga tuzi ahantu bijyana ngo twaba tuzi mu majyaruguru mu majyepfo waragendaga gusura n'umukobwa ukumva urakunze rimwe na rimwe ukemeza batari no kukureba then haje umuntu umeze nkawe cya gihe ku mukobwa wawe wabigenza ute njyewe reka mvuge njyewe personali ikintu cya mbere ndeba sibyo wenda ntabwo nemera umusore uri bunyemeze ngo ngewe ngo kabisa ngo buriya ngo hari ngo urumva ngo ngiye ku bintu cyo kumanajinga amafaranga ngiye ngo ndabizi ngo urumva ngo narabyize ngo ariko noneho ngo ibintu bijyanye no kuba ngo buriya ngo kumanajinga noneho ngo ibintu bijyanye n'amakimbirane cyangwa mu mutwe bya bintu mbese bimeze nko gufata akagushushanyiriza nk'igishushanyo imbere wowe uri burebereho ariko ari wa muntu uri kubikubwira nta nubwo ugiye kubaza background wenda ngo ubaze mu bantu hariya muntu niko ameze wowe ukabifata gutyo ngo wenda ngo arabizi ngo ukumva ngo ari kubivuga neza kuko hari abantu basoma ibitabo my friend bagafata igitabo baragishyira mu mutwe nka bya bindi twasoma agahobe bakatubaza bya bindi byanditse hejuru ngo ibibazwa tuyigura sense urumva umuntu ufite urukundo cyangwa se ufite ahazagera ushobora no kwicara atavuze wenda niyo yaba adasa neza ukabona ko afite ahazaza nubwo yabyiga muri icyo gihe niyo mpamvu mvuga ngo wifitiye pakeji yawe yuzuye urukundo ruzima urumva iyo ngiyo ishobora kukubakira ebana ejo hazaza n'ifaranga rikaza rikushakisha rikakugwaho ngo pa umva nkubwire didiye reka twe twitangire urugero niyo tujya kuvuga ibintu tujye twiteraho tukiri abajene
urumva hari ikibuga cyari kigiharuye ni kangahe wagiye kwiga ku mafaranga sha ni gake aha ni kangahe wajya gutanga amafaranga ni kenshi voilà so urumva waruri mu gihombo natanga ninjiza uratanga ninjiza kera nyiri umupeti wariye mwe kera nyiri umupeti giri umwana ah great uzuri kugenda ushaka kunkomvenka ariko nari buve kwizima wariye mwe kera nyiri umupeti ari umukobwa twakunaraga ariko ari mutoya noneho rimwe sinzi ko nari nicaye kwa kundi nyine undi umwana kabisa ariko numva ya narashize urukundo rugurumana noneho mbona umuntu ovete nari namutegereje ahantu yari yagiye gusura muri famiye ariko mu kugaruka agarukana n'umuntu wari wagiye muri iyo famiye mu minsi mikuru yamuguriye umugati aha afite penkupe karabaye ayo yenda ryaho kamwe kamwe ngewe ngo nicaye ahantu kugisima ndamutegereje ngo tumanuke arafite umugati twamanutse ntanubwo namusuhuje twabonetse ndi kumubaza umugati uyu mugati byagenze bite n'umuntu wawumpaye uwahehe inde urumva ntangira kwibaza se namuvugisha najya nk'iwabo wenda ariko akunda abana nabura atanyitayeho nkagira nkuntu kubera ko njyewe nashobora kugura umugati urumva bimbera ikibazo ku buryo habuze gato yabo nanjye n'ibi biceri urabona bibaga ibiceri ngo njye kugura umugati niyo mpamvu ntekereza nti iyo umuntu ashatse nko ku ufite nk'urukundo ruzima ariko ushaka kwishushanya ntujya kwiba ibyo biceri okay urumva none se ubwo ntabwo wabyita ngo wabonye amafaranga wayibye birumvikana ariko nanone nyine uzajya uhora wibasa igihe bazagufata bavuga ngo iminsi y'umujura n'imirongo yawe yawe turigwamo iba iba 15 kubera ko buri muri bana b'ababyeyi kwanza bagutuye uyitubizambiramo so icyo navugaga ni iki buriya kugira ubuzima bufite imipango bufite gahunda biroroha cyane ni nayo mpamvu ubona yuko twebwe buriya muri Afurika cyane hafi nka 99% y'abaturage tubeshwaho n'umugati wa buri munsi ugasanga rimwe ku ijana y'abo bantu ni bo bonyine bafite ubuzima bwo gushobora kubaho amezi 6 cyangwa umwaka nta kibazo bafite kubera iki rero bari abantu nubwo baragiye mu bindi byose ariko arabanza akavuga ati giye hari ikintu cya mbere dukeneye mu buzima burangiye nk'ino nkunda kubwira abantu nuko Didier romance ushobora kubyuka mu gitondo ugakunda umuntu from nowhere kandi bigakunda ariko amafaranga yakunde from nowhere umbwire guhita uyabona ntabwo wayabona Grant ndashaka dukore exercice se bibandurira none impamvu rero urukundo ruzakwambika urukundo ruzakuvuza kwa muganga urukundo ruzaguha ibyo kurya ubwo ndimo ndavuga basic needs bya bindi umuntu aba akeneye kugira ngo abeho urukundo ruzakwigisha ruzakujyana mu ishuri rwishyurira minervare na muri aya ma universite n'ama secondaire tubona henshi urukundo ruzaguha amazi none se Grant ubundi umuntu wese akwiye kuba ajyaho uvuze ubundi igiti ukuntu kikura habanza ingemwe ugashyira mu ntuza hakazamuka umusigati wa undi umusigati noneho hakaza n'amababi cyangwa kimwe nuko ahita haza amababi rero n'ubuzima buriya niko buteye iyo usimbutse rero nk'uko natwe twari ingemwe zacu urumva ingemwe twari dufite nitwa dufaranga twabonaga aho kugira ngo ujye kudushyira mu zindi gahunda ukemeza ukajya kwemeza none muri uku kwemeza none ahangaho yagusubiza ngo urebe uyo utekereje y'amafaranga wangiye ibyo bibivuga ugombye kuba muri kano kanya uri muri retirement usigaye ujya ahantu hose ushaka umeze neza ni ukuvuga iki rero ntabwo navuze yuko ibyo utakora bidashoboka ariko uzakoresha ingufu nyinshi cyane kuruta wa muntu avuze ngo jyewe ku myaka yanjye 15-20 hari ibintu ngomba kubanza gukora so usanga rero noneho muri kino gihe indirimbo zose ni urukundo
kandi urukundo tuvuga ntago ari ubuzima ahubwo tuvuga bya bindi by'ibibatsi nyine you know desire nyashi nyashi sijuwe ngo face nziza sijuwe mujabana yega humura neza ngo face nazo zabaye ikibazo sijuwe ngo ndinga afite you know ibintu nk'ibyo byose so usanga urukundo twararushize muri ibyo byonyine ahubwo twibagirwa ubuzima ugasanga rero turimo turirukanyira kuri bya bindi bijyanye n'ibyishimo byako kanya tukibagirwa noneho bya bindi bya bizamo pain so reka ngusobanurire rero buriye jyewe ngiye kureba umuntu ntago nshaka kureba inyenyeri zawe zufite ngiye mbaza kureba ibikomere byawe kuko bikomere nibyo bizanyereka intambara warwanye aho ni aho turi kumwe so rero na wa muntu na wa mujene ugiye gutereta none ahangaha ikintu cya mbere ngomba kubanza kukubaza ubuzima bwawe ufite ni ubuhe wari wigeze umenya kujya guhasaringa gure turakomeza umuntu ntabwo ushobora kugira ngo womore umuntu igikomere cy'umuntu ucyomoza inoti umva buriya niyo mpamvu nagusobanurira ko inoti ukivuka urumva niyo mpamvu baduha ibiceri turi impinja ngo ni umwishywa ngo mwe ingumbu y'igiceri biba byatangiye kubara Love and Life with D4D and Coach Grant. Every Monday from 10 p.m. until 11 p.m. And Saturday from 8:30 p.m. until 10 p.m. Yeah, Grant, no, no, randangi. Urumva, biba byatangiye kubara ako kanya. So, ni ukuvuga iki rero. Uko bitangira kubara, nayo niko iminsi yawe igenda izamuka. Ni ukuvuga iki rero, muri ya minsi niba utaragize amahirwe yo kugira ngo wige. Nubwo utarabibona. Ariko utangire wiga umenye amafaranga icyo ari cyo nayo mpamvu ngiye nkunda kubwira abantu abo ari bo bose buri hari umugabo tuba tugomba kubanza gushaka cyangwa umudamu witwa freedom y'amafaranga kuko buriya amafaranga azaguhesha icyubahiro ahantu aho ariho hose uzajya niwanyuye uzi ko muhanyuye umuntu udafite amafaranga buriya ari we batoraguza bya bintu byose biba byarangiye bakamugira bakamugira na admin wa group WhatsApp Love and Life with D4D and Coach Grant no no wangu umuntu umuntu udafite akantu umuntu udafite akantu bamugira admin wa group WhatsApp niho ndo sanga yakwakwanye umariste yose aributsa abantu ukabona nyine kuko ni administration afite ariko aho ndofite amafaranga araza bamutegura intebe no kwa pasteur no kwa padiri agafata ibyemezo wakoze kwa padiri umuntu wese wabaguzi ko ameze neza yabaga afite intebe ze no gusaba umunsi wo mbukwe no gusaba n'ibyangombwa byo kubatizwa cyangwa by'imiryango remezo ntago yirwa gajyayo barabimujyaniraga bamuzaraga kamerobe Love and Life with D4D and Coach Grant no mu rugo iyo umuntu azi ko afite akantu bakwita papa kanaka ariko iyo ntawe ufite baguhamagara rya zina ryawe ryo mu kinyarwanda cyangwa akabyiniro iso Grant jye uramunda si inoga n'ubundi ariko reka ukuntu tugiye kubigenza jyewe ndashaka ubwira abantu badukurikiye sibyo ukuntu umuntu yagakwiye kuba abigenza mbese uko ubyemera nanjye ndababwira ukuntu ushobora kuba umeze hanyuma tugaruka mu kanya nyuma y'indirimbo n'abantu twashyizeho umurongo nabo batubwira uko bimeze kugira ngo tuze gufata konkiriziyo tumaze kumenya impande eshatu zose uko zimeze kuko hari abantu badukurikiye batifitiye n'akantu urumva batigeze babona n'akantu ariko babayeho bibereye mu rukundo kandi bameze neza sibyo abo ngabo babayeho kuri bahawura barimo barapima genda ngira ngo ubwire abantu ubundi Grant wowe kuri wowe kubyumva kuko ngiye ko mbyumva nabikubwiye urashaka abantu bajya kwikora genda ashaka ko abantu nimba ufite imyaka yawe ikintu cya mbere kugira ngo ujye mu bubari shaka umwana mumere neza mukundane mukurane urukundo ko rigenda rukura ebara kubw'amahirwe inoti zizaza cyane zitaraza muzamwumva mwimereye neza ejo ejo ubundi tuzapfukabura nijoro umva jyewe rero ntago mbirivinga mu mahirwe ntago nemera mu mahirwe buriya amahirwe aza ari uko umuntu yabaye iki yiteguye buriya iyo witeguye n'amahirwe akaza uhita uyacakira urabyumva none nta mahirwe ashobora kukuzaho utanabyiteguye ibyo ngibyo ntago wabibara kuko bihera bakeya cyane n'umuntu wagiye gukina tombora n'uwakoze iki aba yarabanje kumenya exactly ya guparinda ubundi ni ntombora bizamarira iki akaba amenya abakinnyi aba aribo akamenya uwo ukunda kuvunika akamenya uwo ukunda kugira igihe akanyana akamujya kumubetingiraho
umuntu wese ukiza muri betting nubwo nge ntabye encouraging ariko abensha abona bajije aba yaramaze kumenya ikipe yari yo yaramanye no kumenya bari kinyabaribo so rero ibyo ngiyo turimo turavuga ko umuntu ategereza kuzyanga zagira amahirwe ni wa muntu ugiye kuza muri wa mukino atarasanzwe azi so buri iri mu mukino rero usanzwe uzi ntaga amahirwe ubundi uyabara ubara yo kuvuga ngo wowe ugiye gukora ibyo ugiye gukora igisubizo kiri buze harazamo gutsinda cyangwa ngiye rero no kuri ibyo nemera ko amahirwe wayabara sibyo aho wenda turajya kumera kimwe amahirwe wayabara ko amahirwe mu buzima baho urumva wamara kugira ayo mahirwe ahubwo ukamenya ngo amahirwe ngize umaze kuyagira ndaya managinga gute aha niyo rero yakubwira ibyo yana kubwiraga nyine ni ya preparation wakoze hakiri kare uyikora mbere y'amahirwe cyangwa uyikora amahirwe maze kugera kuko ari umuntu ushora kuza hangaririye ahubwo ati ngiyewe mfite gahunda yo kuguhereza miliyoni y'idolari n'urugero imiliyoni y'idolari none ngawe ikoresha iki uzi ko hari umuntu none abashaka kumubaza iki kibazo bikanamucanga kubera ko ntago yigize ajya kumenya uburyo agomba kuinvestisa amafaranga so wicye rero baravuga ngiye guspending kandi wa muntu we arashaka umuntu uzamubyara amwinge ngiye guha miliyoni y'idolari ayo uzakoramo nayo nshaka ari kuzasubiza ya miliyoni y'idolari mu gihe runaka so niyo mpamvu nakubwiraga yuko rero amahirwe ashobora kuza ariko iyo asanze utari prepared birakugora niyo mpamvu tuza kugarukana kubwira ukuntu urubyiruko muri kano kanya barimo gukora bari bafite amahirwe ariko ntago bari prepared okay ikiganiro ni Love and Life nkuko mwabyumvishe ntago uyu munsi biri bworohe murumva Grant Ruhande ariho murumva nangi Ruhande ndiho ibintu ntago biri bupfe korohana gatoya mwebwe abadukurikiye ndizera neza ko mwumvishe icyo turi kuganiraho Grant ari kuvuga ko mbere yuko yinjira mu rukundo ugomba gushaka ikashi nge nkamubwira umuntu afite urukundo ashobora kukubakira akazabona kashi Grant rero ntari kubyemera nangi ibyo sindi kubyemera neza mwebwe abadukurikiye umurongo turawufungura mukanya nyuma y'indirimbo hanyuma muze kutubwira umurongo wacu ni 0788 234 93 0788 234 93 93 Hello. Oui, turi kukumva. Amen. Uyu nguye telefoni ye sinze kibazo ifite. Grant wari kumbwira. Nawe kugira aho ngaho 5% yavuze nubwo nabari ribakiya ntago ryo kinkuru niba wandi twanyuzemo eh niba wandi twanyuzemo ariko navugo ibikomere tuba dufite ndi kuri telefone isi wa FM alo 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 wi mwiriwe neza mwiriwe cyane mweze mute turaho na mahoro mwitwa bande mwiririye he nitwa Ngirwa Nsanga Emmanuel aha rere mu karere ka Rwamagana umurenge wa Muyumbu Ngirwa Nsanga Emmanuel yego ikiganiro wagikurikiye Love and Life eh rwose nagikurikiye cyane tubwire rero ngiye rero ukuntu mbyumva ngiye ndi ku ruhande ruvuga ngo kundi rugomba kubaho niyo haba hatari amafaranga aha uru wanjye kabisa ubundi Ngirwa Nsanga ni ngiye warabuze mu Nsanga komeza impamvu ngiye icyo mbona nuko igihe cyose umuntu amafaranga ashobora kuyashaka akayabona yego ariko urwo rukundo ruhari kuko hari abantu benshi izi saha bafite gabo bafite amafaranga bagenda mu modoka ariko ugasanga niba ari umugabo ufite imodoka iyo modoka umugore ntiyayikandagiramo niko bimeze kandi ugasanga hari abandi bakandagiramo kandi ugasanga hari abandi bakandagiramo wowe timu defodi nakumvisha noneho ikindi gikurikiyeho kuba uri umusore udafite amafaranga ntabwo bivuze ko uri umunebwe yego ahubwo nturayabona uracyari mu nzira zo kuyashaka aha ntabwo rero Ngirwa Nsanga ko twavuze ko ukivuka bagupfunyikisha igiceri cyangwa inote ngo ngwino ku isi ngo rero ugifite amezi Ngirwa Nsanga akomeza umubwire kuba bagupfunyikisha ugifite amezi 9 ukazamuka ukarinda ugera mu myaka 30 nta giceri urabona barakiguhaye ukivuka bimeze bite ngo icyo gihe ntabwo uri umunyabwara icyo ngicyo kigomba kuvuga niba wamupfunda amafaranga ariko nubwo wayagupfunda ukiri umwana nta ubutaragira uburenganzira bwo ntibutaragira ubwenge bwo kuyakontorora ayo mafaranga mbabwira ukuntu wagera kuri 30 rero nta kintu uramenya
ukuko ukugera kuri 30 rero na amafaranga urabona birashoboka yuko ubukene urwo rudafite ayo mafaranga none amafaranga nayo rugo se amafaranga naya beneri beneri ratanye wosa gurenta ataza kukubesha nanyega matwi manze mubwire yego nagutega matwi nanyega matwi manze mubwire kuko nanjye nabanze kumutega matwi aha amafaranga ushobora kuyashaka hari igihe ushobora gutinda kimwe nuko bishobora yuko ushobora kubona support ya mafaranga wabona inzira uri bukoreremo ya mafaranga ukayabona kimwe nuko nanone ushobora ntabwo twavuze yuko nanone umuntu yaguma mu yavuga ngo urukundo nirwo njyewe nimirije imbere kuko mu buzima tubamo ayo mafaranga turayakeneye ariko nubwo tuyakeneye amafaranga turayashaka urukundo rero burya rero ngo ntabwo urushaka kuko ayo mafaranga wayabona ariko kamwe cyangwa ukagira umusore mukundanye adafite urukundo ugasanga byose nta kintu bivuze ayo mafaranga wirirwe yaririramo ayo mafaranga ugasanga nta hantu ahuye n'urukundo ni ukuvuga ngo kuri ngiriho usanga kugira ngo tunasozanye na ngiriho usanga ugomba kubanza urukundo kabisa rwawe ukarwubaka muri wowe ukaba wanagira n'umuntu mubanyemo neza hanyuma inote zikaba zizaza muri kumwe mukazaba muzishaka ntabwo dushaka kuvuga ngo twimike ubunebwe abantu oya reka buriya ngo kuba ufite urukundo ntabwo ari ubunebwe urabifite nka package yawe utagura urumva uranayikoresha nka package utarangura cyane rwose hanyuma ibikenerwa kurangurwa uzabirangura nyine wabonye amafaranga yo kubirangura yes aha wowe urakoze cyane natangira unsanga yego namwe murakoze cyane umugoroba mwiza urumva rwose ikiganiro yego namwe umugoroba mwiza aha twumvishe umva ibintu byose avuze ni byiza pe ariko nyine buri mu gihe kizaza none se ngira unsanga uramufashe umwita future ibintu byose yavuze ngo bizagenda gutya asa rero iyo ugiye mu buzima duhita undi muntu kuri telefone reka abantu bashyikiye ni benshi nta kibazo ariko bose ni future isi wese amaro alo wimerewe neza yego ni niyo nkuru Afrodis uherereye he akarere ka Gasabo aha u Rwanda turi kugenda turuzenguruka neza Afrodis umeze ute ikiganiro cyane nagifite urakoze cyane Afrodis wabyumvisha ute bihagaze bite kuri wowe urabanza ushaka ubuzima cyangwa urajya mu kugurisha romance yanjye uko mbitekereza numva ko ari urukundo n'amafaranga yose yabikenewe urabanza iki rero buriya ku giti cyanjye abantu batekereza bitandukanye ariko njyewe numva ko ni abantu rukundo aha timu difodi mwebwe muri abanjye nta kibazo gusa ku rundi ruhande ahasigaye hose amafaranga bakenewe kuko ntabwo wakundana n'umuntu ngo mugire urukundo gusa ntabwo rwakubaka byose mufite kugira ukuntu amafaranga yagura mugashwana bitewe n'uko nta mafaranga yego cyangwa amafaranga mwayagura nta rukundo nabyo bikagera umubano mubi hagati yanyu yego ubundi iyo numva ko biba byiza byose byahorekera rimwe ari urukundo n'amafaranga bikazira rimwe mukajya mu rukundo ariko n'amafaranga hari nibwo yego wowe niko ubyumva urakoze cyane mu kanya reka twumve n'abandi wundi batwariye muri hoteli kiyovu iyo ndirimbo urayizi reka mu kanya twumve n'abandi twumve icyo babitekerezaho love and life with DVD and coach grant grant wabyumvishe uwo batwariye muri hoteli kiyovu uramwibuka bisa ko ubanza yarayisize murakomeza kutubwira ibitekerezo byanyu turacyafite iminota turakira nka telefoni nk'ebyiri imbere y'uko dusoza ndabona umuntu ku murongo wa telefoni isi wumva iyo mpano meze nk'ute mwitwa abandi ngo mukaya ntabwo ndi kubumva mwitwa Eliya yego Eliya uherereye ahagana Eliya yego uherereye he
Nerele Gasabo. Gasabo. Tubwire ikiganiro gikurikiye. None wagikurikiye uhagaza hagana he. Nuko wanzu gashaka ubuzima harimo ni note cyangwa urajya gucuruza urukundo. Okay, kuno imeze rero. Nundi ugiye mu rwo buzima wo gushaka amafaranga. Ari urugero ubu hari abantu babaha ariko mufaranga kubera ko atabanje gushaka urukundo. Ntago numvise cyo ruvuga. Ari abantu babana bashatse amafaranga ariko kubera ko batashatse urukundo. Ntago babanje kwishaka mu rukundo bwabo. Noneho ugasanga amafaranga yaza kubura nyuma. Muri make bahuzwaga n'amafaranga ariko yabura nyuma ugasanga ni ibibazo. Okay, rero urabanza ugahiga urukundo ukatwiyumvamo kuko nundi amahirwe y'amafaranga baza abahari abagomba kuza nimba hari kuza nundi uzayabona. Team Defaut wewe na convince umeze neza. Nawe ni Mr. Future. Urakoze cyane ku bitekerezo cyawe. Ukasaka. Nasaka sana. Tukomeze. Umurongo uracyafunguye turekera telefone imwe mbere yuko dusoza. Idufashije abari nk'uyu mama cyangwa umukobwa. Anaka tubwira uko abyumva. Aha ndi kubona umuntu kuri telefone. Isi we femalo? Hello? Nange ndamye kuri urukundo niko kwa mbere. Defaut hejuru. Mbega abacuruzi bazahomba urukundo ngwemera ko buriya niba umuntu mwashakanye mukundana buriya uko byagenda kose murahorana niyo mwajya guca mugakena ariko iyo umuntu mwahuye ari amafaranga bahujije gutandukana n'ibintu biba byoroshye yego mbere kigomba kwitabwaho kigashingirwaho ni urukundo uragoze cyane yego ndabakunda cyane mutugezaho ingingo nziza ukuntu twabigenza kugira ngo dutangire hasi tugire no tugera hejuru love and life forever nta gukura urushinge Vinicius Junior hano uyu Junior umuntu wacu kabisa umunyabuyoga ndumva yawe ya Junior urakoze cyane urakoze cyane sana omba Didier jewe rero ba Mr. Future na Mr. Present baratandukanye. Okay, so abo bose wumvishe barimo gucuruza urukundo nta kibazo rwose. Gwenti tugiye kwakira umuntu umwe tuhita dusoza. Okay, adufashije yaba ari umumama. Isi we femalo? Hello? Wiya ha tugize Imana rwose urakoze bakaza neza mwiriwe neza mwitwa wande muherereye he? Oh man. Hello. Yego. Oh my god. Telefone yawe iri gucikagurika. Hello. Abantu bari urukundo muri iyi minsi usanga abana benshi b'abakobwa abana b'abakobwa benshi usanga bikundira umuntu ufite amafaranga atari uko bamukunda. Yego, nyamara nimamenye yuko ahari urukundo nubwo yaba ari igihumbi mukundanye mwubatse urugo mwakera ajya mukishyura inzu mukajya mukanambara mba mbona ikintu cya mbere aho urukundo. Team Defaut watubwiye ko witwa nde? Uduhaye divine team Defaut. Urakoze cyane umukoro wa mwiza kubwo igitekerezo cyawe cyiza. Yego bakuraje neza. Ariko nyine muramo ndasenoka. This was a great. Reka ngusobanurire twihuse. Sibyo. Buriya urukundo ni ubuzima. Ibyo aba bose barimo kuvuga ni future ariko imiraganisha ku buzima. So no kuvuga ngo hari ugutangira kuri rimwe kugera kuri gatanu no gutangira kuri gatanu kongera ugasubira kuri rimwe. So uzajya kuri gatanu bizamusaba ingufu cyane kugira ngo ajye gusubira kuri rimwe. Okay, ariko uzahera kuri rimwe kugera kuri gatanu bizamworohera. Reka nguhe urugero. None aha ngaha ushobora kuvuga ABCD kurinda ugera kuri XYZ ariko usubira inyuma uhere kuri XYZ ugere kuri H. Biragorana. Exactly. So niyo mpamvu usanga twebwe twibagiwe gushaka kuko buriya amafaranga ntago ari umuntu umwe. Amafaranga ni abantu babiri, yaba ari umuhungu yaba ari umukobwa. Kandi amafaranga nayawe ku giti cyawe azagufasha.
turabyumvikanye. So ni ukuvuga ngo amafaranga yawe nayo azagufasha kwigurira imyenda, kwifatira ibyemezo, kwijyana kwa muganga, kwigurira inkweto, you know, gukora bya bintu byose ushatse. Na wa wundi nawe akaba yarabikoze. None iyo muhuye muhuza bwa bumenyi. Abantu benshi barimo kuvuga ngo umuntu abagomba kubanza urukuru, nakubwiye ngo mu gitondo ushobora kubyo hakunda umuntu. Ariko mu gitondo ntago nabyo ngo nshaka amafaranga. So abenshi rero tutiyibagije nuko iyo bageze mu rugo cyangwa iyo bageze mu rukundo batangira gushwana ku bintu bijyanye n'ubuzima. Uyu munsi uransohokana hehe, ndashaka ngurira telefone, ndashaka ko tujyana ahangaha, kanaka yagize ibibazo dutwerera, byagenze ku nuku nuku. Tugasanga noneho bwa buzima bagiyemo ntago buri amasaha 24 ntago biba biri ku rukundo, ahubwo biba biri ku buzima. So ni ukuvuga iki rero, abo benshi barimo kubivuga ntago barahora na reality, kuko reality buriya mu rugo cyangwa mu rukundo haba hari ubuzima. Kandi abantu benshi nta buzima bafite, ahubwo tujyanwa na bya bindi bijyana ngo nakubonye nagukunze. Okay, Grant, nkuko dusanzwe dusoza tugiye kuri Did You Know kugira ngo uhite uha abantu inama, nanjye mbahe inama gatoya mu minota mike hanyuma dusoza. Did You Know uyu munsi iravuga iti kugira skills cyangwa se ubumenyi ku bintu byoroshya kubibamo ndetse no gutera imbere. Kugira skills cyangwa ubumenyi ku bintu byoroshya kubibamo ndetse no gutera imbere. Inama yawe kuba dukurikiye. So inama yanjye rero nababwira ni iki ngiki, nuko buriya kugira ubuzima bupanze neza byoroha cyane, nk'uko bisobanuye ko hari skills umuntu aba agomba kugenera. Iya mbere harimo kumenya nyine iyo ngiyo gushaka amafaranga. Nibwo utahagira ariko niburuka ubuzi uko bayashaka, nuko bayabona, nuko bayabyaza umusaruro. Ntago wakagombye kugira amafaranga menshi pe, oya. Ahubwo amafaranga nayo ku giti cyawe azagufasha, kuko buriya amafaranga atuma ugira icyo bita freedom. Freedom sinzi ukuntu ayivuga mu Kinyarwanda. Kwigenga, reka mbitege. Kwigenga. So iyo wigenze rero ushobora no kwifatira ibyemezo, guhitamo neza, ugafata icyemezo. Ariko iyo udafite amafaranga, hari umuntu wese ushobora kuza akagurisha ibyo ashaka. Ya niyo yakubwira ko vazerini ikonje cyangwa ishyushye ivura malaria urayimwa, kubera ko ntabwo ifite ibyemezo. So then icyo nabwira abantu rero ni uko nk'ababyeyi muri kano kanya barimo kutwumva, bafite abana bari mu biruhuko kandi bakuze, bashobora kumenya amafaranga icyo ari cyo, nibatangire babigishe amafaranga ni iki, batangire bayakunde, batangire bamenye n'uburyo bagomba kuyashaka, banabiganireho. Icya mbere nkunda kubwira abantu ni uko umwana kugira ngo amenye amafaranga ni uko mujyana guhaha, akamenya uburyo bajya kwishyura bakugaruriye, bakajya no kumenya uburyo bakugarurira ukanaciririkanya. Buriya ikintu cya mbere kiba gikenewe, hakeneye negotiation skills, kunegosia. Then icya kabiri, customer care, uburyo ugomba gutanga customer, ku buryo amafaranga azajya no kuza azasanga wariteguye. Byari navugaga yuko nta mahirwe abaho ku muntu utariteguye, ahubwo niwe ugiye kukubwira ukuntu urubyiruko muri kino gihe rero rusigaye rufite ya mahirwe, ariko ugasanga ntago biteguye. Urabona igihugu cyacu kirafunguye ku banyamahanga bose. Hari abahaza bafite amafaranga, hari n'abahaza bakagira amahirwe bakabana na nyakubahwa perezida wa repubulika, hari n'ababona n'abandi bayobozi. Aho kugira ngo bajye kwicara babaze za bya bikomere byose bagize kugira ngo bagere hari ahantu, bajya gufata selfie bakanabaza indirimbo nimba nyakubahwa azizi kandi wenda azizi. Si nibyo ngibyo, kujya gufata selfie ntago ari bibi, ariko iriya selfie nta kintu izakumarira cyane kuruta uko wamubajije bya bintu uko wabigezeho, ukaza bikoresha imyaka 5, 10, 15, 20, kuko ya selfie mu myaka 30 izaba yaravuyeho. Uzareye amafoto twafata kuri Facebook, ubu ngubu uzi ko ushobora kuyashyira muri telefone uyu munsi nareye amaselfie n'amagufata mu myaka 20 azaba yarabaye itafari. Mu gihe bwa bumenyi yakagombye kuba yarabonye bya bikomere byakagombye kuzamufasha mu myaka 10 cyangwa 30 kugira ngo nawe azagere aho wawundi yageze. So ni ukuvuga iki rero, amahirwe arahari ariko iyo aje asanga abantu batari tayari. Arakoze cyane Grant. Ibyo avuga Grant nibyo rwose niko bimeze, ariko nanjye mbigarutseho gato mbere yuko dusoza. Ni byiza cyane koko kugira urukundo, ni byiza koko urukundo ntabwo ari urwo bagura mu isoko, ntabwo ari uburufite, niyo uvutse uburufite. Ariko ni ikintu, urukundo ni ikintu ukwiye kuba unasasira kugira ngo kizabe kizaguke. Ni ukuvuga ngo ntabwo ushobora gukunda umuntu udashobora gusohokana, udashobora kwicara ahantu ngo muganire ku by'ejo hazaza, udashobora kuba wenda nimba ari akana akeneye wakamugurira, udashobora kuzabyaraho abana ngo ubashe kubafasha bajyane mu mashuri. Uko biri kose, nubwo twari dufite impande ebyiri zitandukanye, nuko urukundo n'ubuzima birajyana.
nkuko ikigano cyacu cyitwa Love and Life, nukuvuga ngo ufite urukundo rwinshi ni byiza, ariko shaka na skills zituma n'ubuzima bumera neza. Ufite ubuzima ni byiza, ariko shaka n'urukundo kubera ko ibyo bintu bibiri birajyana. Rero inama tukabagira dukurikije ikiganiro twagize cyiza cyane, nuko ubuzima ibyo bintu bibiri bigomba kujyana. Ugomba kuba ufite skills zituma uramutseka kanyu ubonye amafaranga wabasha kuyajera. Abana bawe baramutse bavutse uzaganiriza ibintu bizima, kubera ko twe tutagize amahirwe ndo yo kubibona. Ikindi cya kabiri, aho isi igeze turi ku muvuduko ukabije, ni ukuvuga ngo ukwiye kuba ugira ubumenyi butandukanye buzagufasha kuba ibyo ubayemo ubijera bijyanye n'igihe tugezemo. Rero ikiganiro cyacu ni Love and Life, nkuko mwabyumvise, tushimira abadukurikiye mu mpande zose z'igihugu, kandi tubabwira ko ikiganiro cyacu ari akagaruka buri wa gatandatu saa mbiri n'igice kugeza saa yine, tuba dufite abatumirwa, hanyuma ku wa mbere kuva saa yine kugeza saa tanu turaganira n'izi ngingo tuba tuvugaho zitandukanye. Nta gucikwa rero. Grant, wababwira social media zawe? Yeah, X ni DJ Grant, kuri Instagram ni Grant Nobert. Okay, nanje kuri Instagram nitwa Didimuke nko mubyumva, hanyuma akarongo ko hasi D4D ni D ni D I kane D I, ubwo D4D. Hanyuma kuri Facebook nitwa Didimuke, hanyuma kuri Twitter nitwa Didimuke, hanyuma kuzindi social media zose nitwa Didimuke.